Mezugubwe neza wokomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro dukomeje kugenda tubanyuriza ahangaha kuri Hot News TV, aho muri hose tubifurije imigisha y'Imana n'uburinzi bw'Imana. Uburinzi bw'Imana ari bwo bubasesekaraho cyane, kuko ndabona iby'iyi si turimo bikomeje kugenda biba bibi cyane ku rwego rwo hejuru. Tugarutse mu mwanya tugenda tureba amakuru abakomeje kugenda asohoka mu bitangazamakuru ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibibera aho dutuye. Aho ngewe ukomeje kugenda mbana namwe ndumuhungu wanyu Mr Habu Big Boy Be Mind Dijoke. Ndabakunda cyane rero kandi mbahaye ikaze kugira ngo tubane mu makuru yo muri aka kanya. Nkaba mbabwira ko amakuru yo muri uyu mwanya ari amakuru ababaje cyane, ni amakuru rero ateye agahinda ku rwego ruri hejuru, ni amakuru y'incamugongo, ni amakuru y'impanuka yaje kuba yahitana abantu 63, abandi basigaye bose barakomereka. Ni impanuka yabaye mu ijoro ryo kuri uyu wa kabiri rishyira kuri uyu wa gatatu. Akaba ari impanuka y'imodoka ebyiri zagonganye, aho ari izi modoka nini, aho imodoka y'ikamyo yagiye igongana n'imodoka itwara abagenzi. Birumvikana n'imodoka nini cyane, ako kanya kubw'umuvuduko bose bari bafite, imodoka zahise zifatwa n'inkongi y'umuriro. Ni inkuru y'agahinda ivuga ko abantu 63 bapfuye, abandi benshi barakomereka bikomeye mu mpanuka ikomeye y'imodoka yabereye. Ni impanuka y'imodoka ebyiri yabaye mu ijoro ryo kuri uyu wa kabiri rishyira kuri uyu wa gatatu mu gace ka Kitareba village hafi ya hazwi nka Asiri Farm ku muhanda wa Kampala Gulu Highway. Amakuru atangazwa n'inzego z'umutekano za Uganda avuga ko iyi mpanuka yabaye mu masaha ya nijoro, ubwo imodoka nini y'ikamyo yavaga i Kampala yerekeza mu majyaruguru ya Uganda yagonganaga n'imodoka itwara abagenzi. Impanuka yahitanye abantu 63 bahise bapfa ako kanya, abandi bagera kuri 20 bakomerekera muri iyi mpanuka bikomeye cyane. Bamwe muri bo bakaba bahise bajyanwa mu bitaro bya Mbombo Military Hospital no mu bitaro bizwi nka Murago National Referral Hospital. Umuvugizi wa polisi yo mu ntara ya Ruwero Patrick Katongore yavuze ko impanuka yatewe n'umuvuduko mwinshi no kugerageza gucanaho ku yindi modoka no kugerageza kunyura ku yindi modoka, kandi bikorewe ahantu hatemewe. Yagize ati imodoka nini y'ikamyo yavaga i Kampala yari itwaye ibicuruzwa byinshi. Umushoferi yagerageje kunyura ku yindi modoka aba ahantu hato cyane, ahita agongana n'imodoka itwara abagenzi, bituma haba impanuka ihitana ubuzima bw'abantu 63, abandi barakomereka. Ababonye ibyabaye bavuze ko impanuka yabaye mu buryo butunguranye cyane, imodoka zombi zihita zigongana ndetse zihita zifatwa n'inkongi y'umuriro. Polisi yahise itabara ifunga umuhanda amasaha agera kuri 4, aho kugera muri iki gitondo cyo kuri wa gatatu polisi n'abakorerabushake bari bakiri mu bikorwa by'ubutabazi. Cyane ku muhanda wa Kampala Gulu rero hakunze kubera impanuka nyinshi cyane. Minisitiri w'imirimo n'ubwikorezi muri Uganda General Duwari Katumba Wamara yihanganishije imiryango y'ababuze ababo, anasaba polisi gukomeza ubugenzuzi ku mihanda, by'umwihariko ku makamyo akunze gutwara ibicuruzwa mu masaha y'ijoro. Urumva ko ni inkuru ibabaje cyane rero, ni inkuru iteye agahinda. Reka natwe twifurize aba babuze ubuzima, tubifurize ko Imana yabakira mu bayo ikabatuza heza, kandi twihanganisha n'imiryango y'ababuze ababo. Birumvikana ko ari inkuru ibabaje cyane, uzi kubona abantu 63 baryamye hariya bapfuye. My friend, ni ikindi kibazo, ni ikibazo gikomeye cyane ubaye utagira umutima wo kwihangana. Sinzi ko aho hantu wahava, ushobora kuhava nawe ujya kwiyahura. Birababaje cyane, bikeye agahinda, ariko nta kundi.
ngaho nguko rero ndabakunda cyane, mukore ibisabwa birimo gukora subscribe cyangwa se abone, tujye tubasha kubana umunsi ku wundi, muduhe inama, ibitekerezo, ibyifuzo, inyunganizi munyuze mu mwanya wa comment, mukoresha kuri bagenzi banyu kugira ngo umuryango wacu ukomeze kugenda waguka, kandi n'abagenzi banyu bamenye aho bazajya bakura amakuru yizewe. Ngenda cyangwa Mr. Habu Big Bang Mandiroke.